Ndashimira Yesu atabara atitaye hadusanze. Kabiri. Atabara umuntu atabaje kumubaza ahavuka. Mu yandi magambo, ntabwo areba aho tuvuka, aha agaciro icyo azadukoresha. Kamubwira kandi. Yesu ntabwo abanza kubaza umuntu, ahubwo akora icyo kakavuge neza. Ntabwo abanza kubaza umuntu, ahubwo akora icyo umuntu akeneye. Uzi ko mutanyumvise ndi. Ndamushimira ko azi ibyo dukeneye kandi azi ibyatugirira umumaro. Abantu bagize umugisha wo kwicarana na Yesu, abantu bagize umugisha wo kubana na Yesu mu gihe gito yamaze ku isi. Uko yabasanze siko yabasize. Muvuge ngo amen. Uyu ni umugore Bibiliya imuvuzeho ibintu bitatu bikomeye. Uyu mugore yari afite indwara ikomeye yo kuva. Ubundi nateguye ko tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti ishaka wahagurukanye niryo rizatuma ukira icyago. Ako kantu kanyandikira ahantu, ishaka wahagurukanye niryo rizatuma ukira icyago. Mu yandi magambo, ntukwiye gucogora utaragera ku cyo ushaka. Ndafasha. Ntabwo ukwiye gucogora nubwo ibigucogoza bihari. Ntukwiye gucogora utaragera. Dusome mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Turasoma ibice 8 hanyuma turebe ku murongo wa 43. Ubutumwa bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Luka, ibice 8 umurongo wa 43. Dusome mu izina rya Yesu. Ni page 690. Ravuze ngo haza umugore uri mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12 kandi haza umugore wari uri mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12 kandi wari warahaye abavuzi ibintu bye byose, nyamara ntihagira n'umwe ubasha kumuvura. Nuko amuturuka inyuma akora ku myenda, ku nshunda z'umwenda we, uwo mwana amaraso arakama. Mani gumugisha. Amaraso arakama. Yesu arabaza ati ninde ukoze unkozeho? Bose bamaze guhakana. Petero na bagenzi baravuga bati erega databuja abantu barakugose barakubyiga nawe ukabaza uti ninde ukozeho? 46. Yesu aramubwira ati arunkozeho kuko menye ko imbaraga imvuyemo. Nuko umugore abonye ko adahishwa, ako niko nashatse, abonye ko adahishwa azahinda umushitsi amwikubita imbere amubwirira mu maso ya bose icyatumye amukoraho. Nuko akize muri ako kanya. Yesu aramubwira ati mwana wanjye kwizera kwawe kuragukijije, genda amahoro. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu mugore yari afite indwara ikomeye yo kuva. Ubundi nateguye ko tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti ishaka wahagurukanye niryo rizatuma ukira icyago. Ako kantu kanyandikira ahantu, ishaka wahagurukanye
nibyo rizatuma ukira icyaha. Mu yandi magambo, ntukwiye gucogora utaragera ku cyo ushaka. Ndafashe. Ntabwo ukwiye gucogora nubwo ibigucogoza bihari. Ntukwiye gucogora utaragera. Uyu mugore Bibiliya imuvugaho ibintu bitatu bikomeye nshaka ko tuganiraho. Icya mbere, yari afite indwara ikomeye yitwa kuvu. Kabiri, yagerageje kwivuza, abavuzi ngo bamumaraho ipsi kandi bagenda ntacyo bamumariye. Ntacyo bagize gute? Icya gatatu ndakivuganye. Uyu mugore rero, iyi ndwara Bibiliya ivuga ko yari ayimaranye imyaka 12. Uyu mugore kubera gutindana iki cyaha, kubera gutinda muri iki kigeragezo, kubera kwifuza hirya no hino, abantu bari baramumenye. Reka mpanure, ikigeragezo utagizemo uruhare kiza gihetse igisubizo. Afashijwe abantu bake, kansubiremo. Ikigeragezo utagizemo uruhare kiza gihetse. Mu yandi magambo, ukuri kugeragezwa humura upfa kuba utarabigizemo uruhare. Amagambo yose bavuga humura upfa kuba utarabigizemo uruhare. Uburwayi bwose uko bwasako upfa kuba utarabigizemo bije bihetse. Ntawe utabarwa atatabaje. Haleluya. Nta n'uhanagurwa yatagize gute? Iyo ukurikiranye inkuru zayo, ubundi igitabo cyayo kigizwe n'ibice bitatu. Igice cya mbere, uzasangamo ikiganiro Satani yagiranye n'Imana yo badahari. Igice cya kabiri, uzasangamo ikiganiro ariko Mana. Uzasangamo ikiganiro ariko Mana Yobu yagiranye na bagenzi be, inshuti ze magara. Yewe n'umugore we akaba yitereyemo. Ariko igice cya gatatu kiraryohera. Uzasangamo ikiganiro Imana yagiranye nayo. Satani adahari, inshuti zayo zidahari, ahubwo Imana ibwira Yobu ngo kukumenye ko nshobora byose. Abagusetse bakwiye kuza kugusaba imbabazi, kandi buri wese yakoze ku byo atunze. Ufite inka akwiye kuzana inka. Ufite ifeza. Titi bimenyetso irenga kimwe binyemeza yuko azagirira neza. Titi bimenyetso irenga kimwe binyemeza yuko azagirira neza. Titi bimenyetso irenga kimwe binyemeza yuko azagirira neza. Ihutishe ingoma irenga kimwe binyemeza yuko. Uwakuvuze abitse zahabu
niyarakora haje kugusaba imbabazi uwakuvuzeho abitse amadorari niyaraza kugusaba imbabazi abitse nubundi ayakuzaniye iyo somye mu bice 42 ku murongo wa 10 kumanuka aravuze ngo imana ihira yo ubwa nyuma kuruta ikigeragezo utagizemo uruhare kije gihetse igisubizo muracyari Yesu we ikigeragezo utagizemo uruhare kiza gihetse igisubizo umugabo wanjye yigeze arwara umva ninjiye mu buhamya ariko nabwo muba mubushaka yigeze arwara imana irambwira ngo mwana wanjye weho komeza umurimo wanjye turebe ku burwayi bw'umugabo umunsi wirirwanye nawe azapfa ariko n'umunsi gukaza mu murimo wanjye nzabana nawe nawe mbane nawe kamusiga ari ndembe twaramuteruraga kamusiga nkaza mu murimo w'Imana umunsi kigeragezo utari utagize uruhare muri cyo kiza gihetse igisubizo umunsi umwe nagiye guteranira Musanze nari ngituye Nyabihu umuhanuzi aje amwoka ngo wivure madongo ndibaza parista moro amina sindi mariko nazo zirakaze konanje narimba kumbuye uziko ndi kubona buri wese ari kwakira agapapuro kumva ijwi rambwe ngo buri wese niyandike ibyifuzo bitatu iri yerekwa riremewe n'insozi iri jambo ry'Imana mugiye gusengera ibyifuzo ube wamaze kwandika ibi bintu bitatu nukuri Imana igiye gukora igitangaza bizagera mu kwa gatatu twese dufite amashimwe hari abantu Imana ibahuje n'akazi hari abantu Imana ikoreye ubukwe ngo ko nta fiance mfite Imana ifite aho yamubitse asa meza atatu ngewe mbonye mwiriteranira umuntu utagira fiance ntasheragira ntawumubwira ngo hani ngo shuru ariko mbonye Imana ibiremye tuzarya ubunane sheri yabonetse hanyuma ubukwe bugiye kuba mbonye mu matariki ya nyuma y'ukwezi kwa gatatu Imana ikoze ubukwe ibi bintu ndabibonye mu byandike hanyuma umuhanuzi abagiye mu mwuka ati umva uko ivuze iravuze ngo iziko wasize umugabo wawe arwaye ariko ndashimira Imana ituzi tutari twavuga irambwira ngo wamusize uza mu murimo uyo mwana ndamukijije ndamina kandi imuka Imana izabana nawe hani Musanze yewe we naravuze ndamina ariko ntanzu mfafite umuhanuzi aravuga ngo iravuze ngo imuka ndamina ariko wenda ni nkodeshereza umuhanuzi aravuga ngo iravuze ngo urahitamo kwimuka cyangwa gushingura umugabo ndavuga ntaho gushingura umugabo reka nimuke nageze mu rugo mbwira umutware yari arembye arambwira ati niko sheri nanjye ndishumu mwagize ibihe byiza nini wareba Imana avuze ngo iki Imana avuze ngo twimuke ati baguhaye inzu ntiwoye bagukodeshereza ameza ngahe nti ntanakumi ati nari nzi ngo ninjye urwaye naho ubundi ni wowe urembye ndamubwira numva ukundi Imana yambwiye ati yavuze ngo iki ntiyavuze ngo turahitamo kwimuka cyangwa kugushingura atugwaze hajemo kunshingura tugende iyi kigerageza atari wowe nyirabayazane wacyo kiba kigihetse igisubizo twafashe ibirago ndamatera turaje tugeze I Musanze muri gare turicara nta cerekezo ntaho turajya twicara muri gare udutambutse wese n'utazi guseka gaseka iyo uri mu kigerageza umuswa n'umuhanga bakwigiraho
ariko ni muhumure ikigeragezo kiza gihetse igisubizo haza umugabo umwe twigeze dusengana aransuza ati mama baraka kuri hano ndi hano ati uyu mwana muri kumwe naho ni sheri wanjye ni ntabwo yari umwana ni sheri ati yari yararwaye abakuru umwana nta kuri imana itakura umuntu nta na kuri imana itageze umuntu yavuye ku biro 88 apima ibiro 48 arambwira ati none ko muri hano imana yavuze ngo twimuke ati bakugurira inzu ndi woye wakodeshe mu yakaritsiye ndi ntayo ariko abarokore mwarasaze ndambwira ni ntabwo twasaze ati none si waje gukora imana niyo yavuze ati ngo iki aranseka ariko mana amaze kunseka aragenda akigenda numvishwe abumvishijwe haleluya abari muno bavuganye n'Imana haleluya numvishwe rirambwiye ngo mwana wa uri ugusetse nanjye ni niwe ngiye gukoresha gukodeshereza naze mwana amina ariko yarambwiye nabi amina ngiye kubona ngo naje ari kwiruka ati niko mama bara ntikara ati mwaje murasenga neza ntiwese dusenga nabi ati mana yawe yarinyishe ndi muhuriye he ati ntangire hara kuri gare nyine irambwiye ngo ninze ngukodeshereza amezi atatu nahise nuzuzwa ndi amina gira vuba amina ankodeshereje se sinasanze ari mu rugo rw'umurozi umurozi nawe akandesha umutwe ngo ndi gusenga kabura amahoro harampamagara ati mada wanyemerera ukimuka nkagusubiza amafaranga yawe nanjye nifata guca nti niko muze kubera kwihagararaho ntiwanyemerera ukimuka njye nkahagura kandi ubwo bagize gute bankodeshereje ujye wihagararaho ikigeragezo utagize mu ruhare gihetse igisubizo haleluya ibibazo ufite ufite none nibwo buhamya bwawe nejo amarira urira urira none nibwo buhamya bwawe nejo tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ubuzima bwawe urekeraho yaratwimanye uwo Yesu ishuri rihumbi n'ibihumbi kandi we kandi simaga barabizi ejo bundi haratuzuye yaratwimanye uwo Yesu ishuri rihumbi ntahagura nta n'igiceri mfite uzamenye ko ntari umuhanuzi amina
tuzareba iyo mani izashigikira umurozi ikimura umuhanuzi amina uje wihagararaho twiringiye imana ishoboye ishoboye bingahe ishoboye bingahe ishoboye aho data na mama batabaye warabaye mana urandengera aho data na mama batabaye amashyi yusinzire arambwira ngo ngiye kumuhindura amateka abantu bahindura amateka
amateka abantu bahindura amagambo imana igiye kugwa amafaranga uzagera ku rwego ugira abakozi barenze 70 kandi imana irambiye kubwire ko uzabera amaboko umuryango uvukamo imana ititaye ku myaka ufite niwe uzayobora umuryango aba bantu ko batari gufashwa mbagire imana ibivuga turi kubona ari ibintu byoroheje ariko ejo nibisohora azamenya ko ari imana yavuze ngiyewe imana yambwiye ko nzurira indege ndi kuburara ibyo indege ndabigaruye ariko rero ngo nangwa uragabaraga ngo buri ariko ubwo nkanje ntavuze ko nuri iyi ndege nta butumwa bw'akazi nari ngiyemo nta familia yanjye ba Mozambique nari nsuye uretse umurimo wa data haleluya Agaskora dufite ni Yesu ibyishimo dufite ni Yesu Imana ikakubwira indege uri kuburara Imana ikakubwira ngo uzatura I Kigali ntangwe tufite zo kwambara ariko ndashimira Imana ikura mu busa ikareme ikintu gifatika Haleluya murekeraho icya kabiri icya kabiri ni isezerano dufitanye n'Imana haleluya nuca mu mazi nuca mu muriro kubwira icya gatatu naho Imana itugejeje aho tugeze ni hehe we aho tugeze ni heza murekera uwo ukuntu bajyaga baravuga ngo kwa runaka nta kiza kizaturukayo none reba abantu baturutseyo ibaze ku niwanyu bavugaga muri karitsiye ariko mana ndagushimira kuhindura amateka abantu bagahindura amagambo ndabizi hari abavukiye muri Kigali bo babona ari ibisanzwe ariko twebwe twavukiye iyo mu ntara imana abagi kwishimiti I Kigali imana neza nawe utamina ariko se byacahe ariko byose imana irabisho muri ya rero imana nayo ijana n'iterambere uzi ko mutanyumvise umuntu uri hano I Kigali imana biri kumubwira iti kujanye muri Amerika Iburayi ntawe yabwira iti mwana wanjye ndakwishimiye kujanye Musanze twebwe twigeze dusenga turi mu cyaro umuhanuzi aja mu mwuka kandi atavangiwe aga ngumva wumva ngo imana iranezerewe ngiravuze ngo ibahaye amandazi amina uzi indimi twavuze tokeli passion trevinance umuririndi arambye ngo mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe ibwira mbi tukumva ko tari bikwiye no kubaho nyamara burya hari imana isumba byose ibikora yitwa uwiteka nyiringabo ashimwe amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazamuriye kumukorera icyakora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza uwiteka ashimwe ubona nk'ibisanzwe ntabwo bisanzwe hari imana isumba byose ibikora buriya umuntu uri mu cyaro kumanurira ngo agiye I Kigali
yaguha n'inkatunzi kugira ngo agere Kigali ariko wowe watuye ubona ko ari ibisanzwe buriya umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona umubwiye uti ibyo tunze byose bitange guha amaso nako kanya ariko wowe uyafite ubona ari ibisanzwe ugeze hari ase hashika buriya hari abantu barwariye mu bitaro batazi ngo uyu munsi ni kuwa gatatu kibazi ngo bwije kibazi ngo bwakeye yibereye mu gicuku gusa ariko wowe ubifata nk'ibisanzwe Yesu we ugasanga umuntu aravuga urumva nyine ngo umaze kubyara babiri ngo nta wundi ndikumva nta wundi ushobora kuzabyara uragira ngo ajya kubatoragura hariya hirya hari abashatse mbere yawe uyu munsi babuze n'inda ivamo imana neza nari mvuze ngo icya gatatu cyadutera gukorera imana naho imana itugejeje babwire icya kane naho imana izatugeze aho tugeze turashaka kuzagera ahandi haleluya amen aho izatugeze kandi kondufye tayi imana ni soko idakama ahituruka kandi tuzura ahijya nta rwego wageraho ku buryo utakenera imana igihe cyose uzahora ukenera imana aho izatugeza rero dukwiye kuyubaha ntawe uduhase mubwe ngo amen muracyafashwa bwabuhamye uwabureka amina noneho rero umusaza arambwira ngo nintimuka nyuma y'iminsi itatu ndaba mfuye naragengeze mu nzu umutware ati niko sheri nanje ntishu umurozi ko akubwiye nabi kandi nanje ndwaye ndihumura nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa nahise njya gusenga abaje gusenga haleluya ibyo udafitiye igisubizo senga igisubizo kizaboneka ibyo ubona byakuyobeye senga usobanukirwe amasengesho arubaka amasengesho adukuriraho igihome amasengesho niyo yonyine akomangira imana igakinga kuko imana ni umwami uhora ukinze amasengesho atambuka akanyura ku bizima ati mumpe inzira agera ku bakuru ati muhigamire ntambuke abamareka ati muhigamire agahita agenda agakomanga imana igakinga ibi bintu turimo bifite ubuzima gatozi nushaka gukomera uzasenge baraturuga twasenga uburozi bugahinduka vitamine njye sinabara inshuro maze kurya amarozi nababwiye ko nkwita umwana wanjye wa kane barandoze mu nda habamo inyamaswa abaganga barayibona ariko nsenze imana irambwira ngo inyamaswa izashingurwa umwana wawe azabaho umwana wanjye afite imyaka icyenda ni umukobwa mwiza yitwingiriye neza teta fiona inyamaswa barayishinguye senga ibyo bavuze ko bitazashoboka bizashoboka kubera gusenga urugo ruzubakwa kubera gusenga abana bazagubwa neza kubera gusenga ngira umugabo ntigeye gusenga narajya ngeze mu mazi ibyumba ntarakandagira no mu mazi iyo uhagurukanye ishaka ukira icyaha kigera mu mazi mbona umugabo usanzwe nawe aturutse ibyumba mu mujyi araje araza aransuza ati mada twari turi batatu avuga ati mwebwe wowe munini wowe imana irambwiye ngo mvise gusenga kwawe ngwino nkubwire bamvuye mu mazi arambwira ati burya ukiva mu rugo imana yumvise gusenga ishaka wahagurukanye nibyo rizatuma ukira icyaha ndamubwira nyaka kanya tutari twanasenga ati imana yumvise gusenga icya mbere umugabo wawe ararwaye imana iramukijije ntamina ati cya kabiri mufite ideni ry'abana ni ntamina ati imana iraryishuye ati cya gatatu ni aha ahantu utuye uracumbitse ntiyego ati nyiri igipangu yakubwiye nabi indurebye ukuntu yandutse ati ntabwo ari weho burya rero wababaye ndi none ati hababaye yaguhamagaye arambwira ngo ikimenyetso cy'uko imana yababaye ariko imana izi guhagarara ku basenze
izadukora amadede tunyuze mu marembo y'abarupinzi murekeraho ariko rero mwari mu ngumbuye rimuri twebwe kibitubwira n'imirimo Ishingoma Imana irambye ngo ninkubwire ngo ntabyizemera kugutanga mu maso y'abanzi bawe. Satani yarari kugabanya imyaka yawe anyuriye mu maso. Ntabwo uzicwa na diabete humura. Ego tayivinansi Imana ikamuye amaraso yawe yatandukanyije n'uburwayi. Yewe. Uwasoza. Muracyaryohewe? Ku birenge byawe niho natabariwe amarira nasanye ntabwo ariyo natabariwe ku birenge byawe niho natabariwe amarira nasanye ntabwo ariyo natabariwe ku birenge byawe Imani guhaye simbura mu byiza.
mugi wa Kigali ntabwo ari mu kengero ahubwo ni mu mugi ubusa izagikuramo igishitse haleluya niba hari iteraniro riryoheye iri teraniro ririmo mbonye buri wese marayika ari kumubwira ngo zana intimba zawe ubu harimo abantu bafite intimba harimo abantu bafite intimba ariko imana ibabereye icumi warebaga mu bana bawe ukabona harimo ikibazo ariko imana itanze igisubizo mu bana bacu turi mu iri teraniro ariko mana mbonye abantu bari kwambara imyenda mishya mana irambwira ngo ukuyemo abantu ubucocero mana ikurokoye impanuka ikomeye ngwino hano ikurokoye impanuka ikomeye ikurokoye impanuka ikomeye iyi mpanuka yari inyuze kuri televiziyo abantu bose bagakangarana imana irambwiye ngo baho kubera ko mbonye umuntu akubwira ngo mbese ufite pasiporo utangira kwisobanura arakubwira ngo ayo magambo yawe ntabwo nyashaka sana pasiporo urayizi agushyiriyemo viza y'imyaka icumi ugiye muri amerika utagendeye kuri girini kadi bivuze neza kadi tokishiro tome kofita numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo ubona hari ibyo yari yamaze kwitegura bipfa bigeze ku musozo mumbwire ngo nzanye ibiruta ibyapfuye by'ibyapfuye nta mbaraga byari bifite ibyo nzanye bifite imbaraga kandi imana irambwiye ngo ubabarire abantu bose udategereje ko bagusaba imbabazi kuko icyo imana igukoreye hamwe no gukomeza kuyikiranukira no kubana neza nayo bo bazakugarukira ntuzabagarukira mwanyemerera tugasoza ntabwo murambiwe uri umuyobozi nawe sinzi aho yagiye inosa imana iguha umugisha yaje kumfata n'imodoka y'ukazi w'ukazi imbere yawe hari imodoka yanditse ngo tekisiyeri niko bivuga ra ni ikimodoka kinini cyiza mbonye ugitwaye imana irambwira ngo ubutunzi n'icyubahiro ni ibyo bitanga numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo umumbwirire ngo azaramira kubona ibyiza kandi azakomeza konka amasereka konete mpano cefu gosida kediveni y'abantu imana iguhaye umugisha kandi imana iguhaye umugisha imana irambwiye ngo itanze umugisha mu rubyaro itanze abaterankunga batazaje bivovota ngo namufashije ukwezi kwa mbere ni abaterankunga batazaje bivovota hanyuma kandi imana irambwiye ngo ntabwo izemera ko izina ryawe rijyaho icyasha kerelonti ntawe usenga kina kandi ukandagira usenga ntabwo wajyaho nyura usenga ni
iteraniro riranejeje mbonye amasoko menshi mbona buri wese ari kuvoma mani irambwira ngo muvomye mu mariba y'ibyishimo haleluya wowe watawe wowe wanzwe wowe uri kubona bwije bwanze guca akiri humure akiri uwanuzi buvuze ngo iri kumwe nawe